Muza umbabarire rwose nubwo nasambanye ndagupfukamiye imbere y'abanyarwanda ugore wanjye nguyu nta yandi mafaranga muzongera kumbonaho mwandaya mwe mwibagirwe stop niba turi mu buriri turi gukora ibintu nge nawe nabo turabane ugomba kujya ushyiramo faze utwo tunwa ngo tuba tworoshye kwari utwange se n'utwawe twakora twakomera n'isukari niwe musore mwiza kurusha abandi niwe musore wahogoje muhoza gukunda ukose mbese uri byose kuri njyewe ndi byose kuri we nanjye ndagukunda kurusha uko Imana ikunda abakristo mizere ko mumeze neza cyane aho mudukurikirana mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi tuba twongera kubasuhuza bwa ikaze mu biganiro bitandukanye bya Kayawe TV ni twa Patrick Dentetsena mbere ko twinjira mu shati madinutse ko kandi turi kumwe na Body Max Fitness bakubwira ko niba wifuza kuba physical fit kugabanya ibiro gukora umubiri cyangwa se kubyongera dufite personal trainer w'imyitozo ngororamubiri ijyanye no kwifuza gutera ni mu gikorwa susa no rekeza i Kanombe winjiye mu kitop kati ibumoso bwawe ugeze kuri Body Max Fitness cyangwa se ukadahamagara kuri 0782 83 5841 tukaguha izo serivisi mba nkubwiye haruguru yakamwana comment ça va je suis très bien I'm very good with my wife so I'm very nice sakoga kuhera nze wezikoro shira rega nzakugisha n'icyongereza yarasomye nawe uzi igifaransa comment ça va ça va bien comment t'as parti je m'appelle Muhoza cyamugura ngiye arize sha warusko nizi kigoro wase je m'appelle Muhoza none n'ukuntu ngo uvuga kubita ukanyorosha so icyo nshaka kubwira abanyarwanda rero n'icuti zanjye muri rusange abari bazi ngo ndi ndaya ngo ndirwa mu ndaya rwose n'indaya zose twakoranye ndabizi ko nabishyuye neza umugore wanjye nguyu nta yandi mafaranga muzongera kumbonaho mwandaya mwe mwibagirwe stop muza niwe madamu wanjye ntabwo twasezeranye ku murenge nabwo ngo dusezerane imbere y'abantu twasezeranye muri roho mutagatifu ariko nabyo bizaba ubana ngo tuzakubonanye twasezeranye mu mitima yacu umutima gwawe uri gutera mu rwanda uri mugwe Unaye mbangazi. So cyo nashaka kubabwira rero muhuza wanyu nguyu. Ni madamu official. Na rwose. Muhuza. Umbabarire rwose nubwo nasambanye ndagupfukamiye imbere y'abanyarwanda. Ntago nteyiva ariko. Kuri tera bisaba iki se? Oya batavuga ngo nateye. Oya. Niri gusaba imbabazi mugomba no gupfukama. Ngupfukamire nyewe usaba imbabazi nyine nk'umugore wa nk'umuntu wahemukiraga bura uzi ko imbabazi zanjye ziva kure cyakora ntabwo nzongera gusubira mu bandi bagore icyo nicyo nkwijeje indaya zose mana unkijije indaya ukamamuhoza wa arazisezereye nkaye ndakubabariye shira ariko nawe ariko nayo niyamye indaya z'abagabo none se urabiyama wenyine nayo niyamye indaya z'abagabo singendaho umugabo wanjye niyaka Muhoza wayaka bose babyumvira Muhoza wayaka mwana bizu sheri namuboye muza muza ntukwa vrema ariko muza nubwo ngukunda ufite ikibuno giteye neza rwose ariko probleme nuko gikomeye wabyumviye hehe se ko tutarabana wabyumviye gikomeye gute ntabwo arago ntabwo uramuhasa ngo niyo umuntu akuzeho arabyumva oya oya namuhaye tuzacyoroshye abagabo bataroba ahubwo abantu bari muri comment nabo oya muza haguruka ubere ikibuno ufite mbabarira ndabigusabye nk'umugabo wawe wanjye uko abinsabye ntabwo nabyanga abantu bazatubwiye niho gikore rasiyo yanjye ngiyi mwanda yamwe ndabiyamye ndabiyamye rasiyo yanjye rwose sheri icara siti mbese icyo nibaza ni kimwe kavuze ngo nabaze muhoza navuze ngo ntago ngo mwabanye ngo ubizi ute ko gikomeye bivuze ko oya ndavuze ngo ntago turi abana ariko turi kubiteganya turi muri fiyansayi ariko ntabwo byatubuza kurya akantu akantu kararibwamo cyane se umugabo namwimike thank you ese mba hari ikintu narenza ese mwabagabo mwabamotari mwe mwese murabona iyi rasiyo atari sawa
Idamaje murabona itambere. Akantu kuko akomeye. Kubyara nk'abana babiri. Ibuno rizagenda ryoroha buhoro buhoro. Ikindi umugore wanjye amakariso yose yari afite twayatwitse ejo. Sinzongera kukubona wambaye ikariso. Umbabarire byo kujya unaniza mu buriri ngukuramo ikariso sitaki sitaki. Uzitwike. Twarazitwitse. Hari izindi usigaranye? Nazo umeze mfite ikibiriti nzitwike zose. Ujye wambara niba ari ipantaro nta kariso wambara agakanzu. Bazamfata ku ngufu. Ndese wagufata ku ngufu. Nka bariya bose. Ariko ibintu mubese abanyarwanda mu. Ubwo umutipe utashatse kumuha. Ubwo umuntu yagufata ku ngufu akagushoba. Yahamfata. Ni nko kubwa uzi ko ugiye kwica ikunkumura amabaho. Nushatse kuvuga ko nta ku ngufu ngira. Eh? Ubu umuntu yaza akagufata ku ngufu neza akayishyiraho. Yayishyiramo da. Ni nka bya bindi babese ngo ugiye kwiba ngo umugono. Umukobwa ngo arasinze ukagenda ngo akora gahunda ngo atari ku. Ibyo bintu biba. Bibaho. Hari umuntu yageze. Ahubwo wowe wumva yagezemo, wumva yagezemo ugakomeza ukisinziriza. Wumva we nkatuza. Yaka. Hari umuntu wabinkoze. Ibyagenze gute? Tubwira uburyo bakwibye umugono. Buryo banyibye umugono. Nagiye gusura umuntu nzi ngo ni ibisanzwe. Shiduka kinyibye. Ku ngufu ndetse. Arangaramika. Ndeme. Ku ngufu. Ku ngufu. Ubu se nafata umugabo. Umuntu w'umugabo namukubita nka. Arabikorera. Arabikora arongera arabikora umva ishuro nk'igihombo. Wagiye kuba yagiye kumusura. Nagiye kumusura nyine nzi ngo tujye gutera story mfata ku ngufu. Nabyo nashakaga ne wamfashe ku ngufu. Ariko waje kumva. Nawe ugiye kuhamfata ariko. Ngewe. Wowe. Nuko nanze. Ngiye nago. Wowe nago wangubita ngo nshobore. Ngiye nago nagufata ku ngufu kuko sinagushobora nambaraga ngira. Nambaraga ngira. Wowe aho uzajya umubisha. Cyane. Ushaka kuvuga ati uyu munsi ntabwo ngwa nkituriza rwose. Ibintu byo ku ngufu bibaho urabyemera? Buriya nta kintu cy'ikibazo nko gushaka umugore ukurusha imbaraga. Uzi ko agwara uko abishaka. Ariko iyo. Nzajya ngo wambishatse nti ntabishaka nkwihorere. Eh. Mpaye ngo nibwo agiye mu bandi rero. Uyu ngajya mu bandi se? Nubwo yabiyamye sugira ngo muretse mu kanya urabureba. Ikindi abagore b'abanyamwanda, hari abagore rwose b'abanyamwanda, ugasanga umugore niba wenda byaye kabiri, twarakundanaga asa neza, yimakiya nk'uko usa neza, wamara kubyara abana babiri, ugatangira ukwambara igipira kiriho inkonda z'abana, nta kuborosa ntaki, niba ntaki mvuye ku kazi, nkaza ntabyo guha sheri bizu wirihute. Mbese nzagukubita bizu. Nzagukubita bizu udaheruka kuborosa. Mwabagore mwe rwose b'abanyamwanda mumbare mujye mukora isuku. Niba warabyaye ntabwo bivuze ngo wigire umunyamwanda. Naho abagabo ko ntacyo babwira. Hariho n'abagabo bagira umwanda ariko. Ugasanga umugabo w'umucyayi yambaye bote guhera ku wa mbere kugeza ku wa nyuma. Cyangwa se ngo tubaye umukara. Yari umweru. Nigeze kujya mu majyepfo igihe twajyaga i Butare na Banzovu. Noneho nkaba narigiye no ku isambi iwacu. Ku gikongoro urabizi ni ibintu byo mu byaro. Umumotari wari ntwaye nta kasike nari nambaye na namba 5 akagera nka hano. Umumotari wari ntwaye abantu bakajya bagenda bavuza induru ngo dore icyo kidari cyuki. Nka se abantu b'ino hano bwa mbere babonye umuntu uvuye i Kigali. Barambwira ati impamvu buriya abantu bo mu cyaro, umugore wo mu cyaro, arabyuka akajya guhinga mu gitondo. Ntazi koga. Ntazi koga. Ni ukuza saa sita aryama, ku mugoroba aryama n'uburimiro. Ugasanga umuntu w'umugabo. Umuntu w'umugabo amasogisi yamunukiyeho ku buryo akuremo amasogisi yaraza hanze. Imbwa zikayatwara rwose, imbwa zikayara. Isuku ukaba gakeneye rwose ku mubiri. For example amasogisi rwose. Niba ukuyemo inkweto ukinjira mu mashuka kuko ibirenge biri kunuka. Ce n'est pas possible mugerageze. Nubwo wagira pe ebyiri z'amasogisi ariko ukagira isuku. Hariho n'abakobwa bagira umwanda ariko nabo ni ukugira cyo. Ugasanga ikariso uyambaye ibyumweru bibiri. Mwabakobwa yabuzwa n'iki kunuka koko. Abakobwa abubatse bagomba kujya bagira isuku. Buriya ngiye muzi. Nuko n'amakariso wenda. Ngiye buriya wambara ikariso. Najya nkugurira ikariso, ukambara ikariso mu gitondo, saa sita ugahindura ukambara indi, nimugoroba urumva
Nukurara. Ndo kurikiranya bagomba gukurikiza mu mabwiriza. Nukurara. Ukaraba kabiri ku munsi. Sa mwabagabo mwe rero ubunangihe. Ubunangihe tsigaye ndare namba ibusa nk'abandi bagabo. Undwana kimyenda. Ubwo afite yarara. Nase ko twavuze ko twenda kubana ubwo afite yarara. Yangiso yawe arumaze kuyihana ariko mvurongera urabivuze. Urarahe. Wambaye ubusa. Subiza. Amaze kuvuga mu kanya ati turi kubipanga. Undi mwanya ngarara yambaye ubusa. Ubwambara kwanje. Iyo wanciye kuri geto. Turara twambaye imyenda. Ntabwo ari njyewe nta naho nzi. Umva rero nkubwire. Wa mukobwa we niba ushaka kunzandara nambaye ikoboyi. Niba ushaka kunzandara nambaye ikoboyi. Nawe uzajya wambara ikabutura y'ikoboyi. Ndi kukubaza urarana nande wambaye ubusa. Ko njyewe ntarahagera. Uzi kumusura ntabwo uriya musura. Ni ukunsebya ni ukumbeshyera. Yabuze uko abidefanda. Mbese ugiye kubwira abanyarwanda ko utaramaho na rimwe. Ntabwo ndaguha. Ntabwo urambuye. Ntabwo ndaguha. Kugatunda niko njya numva bavuga. Umva, ongera usabe imbabazi. Imana yonyine. Ongera usabe imbabazi. Cyangwa nigendere. Nta soni. Ngaho mumbabarire. Ndakubabare ko ntuzongera. Mabuja ntuzongera. Kama hari bivuge abantu. Ngewe mpfuka. Ukame nyine. Cyangwa buriya rero n'ubutanzi. Buriya ntabuzi. Buri imbabazi zanjye ngewe ziva kure. Ngiye ngupfukamire ngo usabe imbabazi. Ngiye ngupfukamire ngo usabe. Ngiye ngupfukamire narira amari. Ngaho rira noneho turebe. Namarira yanjye ava kure buriya. Yewe ndumbe. Namarira yanjye. Ngabwo nzamushobora. Azajya nkosereza yange kunsaba imbabazi. Busa ibyo ni. Uya kukubwira ngo sorry Sheri nakujije imbabarira ariko naho nagupfukamira rwose. Nubwo waba ubutwaza Imana ibitabo. Nubwo waba wungirije Imana nubwo buri muri umuntu wa Yesu. Nako nagupfukamira ngiye mwana. Yewe wese kamaze nkubaza. Iyo nagukoshereje. Ko musaba imbabazi. Sorry mabuja mbabarira. Ubona yo nago nzongera gupfukama tubirangize nta kibazo. Tubyihorere twiganirira ibindi. Oya ntuzapfukamire. Ahubwo uzambwira ati Sheri nakubwije mbabarira. Nanjye ntabyo navuga. Ari uva ngo ngiye mpfuka. Nanjye ntabyo nakubwira nabihamisha mu mutima. No muri Bibiliya biranditse upfukamira umwana w'umuntu avumwe. Ngaho uvumwe nono. Ngiye naba bita ngo naba pastere ngo pfukama tugusengere. Ngo pfukama ngo tugusengere. Umva uguma nakusakuriza urukumva. Umva maze nkubwira. Nk'umuntu turi gupanga kubana ntabwo twagakwiye gupfa ubusa. Nimba ubyanze, niba ubyanze byihorere. None se mu. Aho oya reka maze nkubwira. Usenga muri Edine. Wimbaza ubusa. Ararogokoro zashara. Umva rero turadevorosa hakiri kare. Ntabwo turasezerana ariko. Pfukama njyewe. Njyewe gasore pasifika inyanja y'amahoro. Pfukame njyewe. Ngaho rira rero. Rira nono. Kugira ngo ndebe ko imbabazi naziguha. Rira. Ajya mu. Yewe. Uri se wagira ibiki? Ubundi se. Wigiraga ibiki? Oke muza so ndakubabariye. Ndagukunda nubwo turi imbere y'abanyarwanda. Nanjye nuko ariko. Nanjye ndagukunda ariko. Ngo nanga kabizi. N'ubundi twadutangiye gupfa ubusa twongere twiyunge. Ndagukunda Sheri. Oke so ariko twatworoshye cyangwa bomba bibikomeye. Utuhese. Utwatunwa ngo tuba tworoshye. Kwari utwagise n'utwawe. Twakora twakomera. Niho ni isukari. Rero ubuhagaze. Ata Sheri, kadutangiye gupfa ubusa. Ntacyo. Ahubwo se kugira gutya uhunga. Oya ubundi umugore. Ntukinjire muri dosiye y'umugore n'umugabo. Kuko iyo turi mu ishuka ntabwo ubuhari. Ariko ntabwo murahe. Muhoza nubwo twapfa ubusa ikibazo cyacu tugomba kugikemurira ku musego. Abakunzi bacu badukurikiranye barabibonye bagira ngo turashwanye bya nyabyo. Ikibazo cyacu tugomba kugikemurira ku musego. Ibyo byanjye n'umugabo wanjye. Bajye babireba gutyo bapoweshe. Uretse natwe. Ntihakagire uwivanga muri dosiye y'umugore n'umugabo kuko abantu baba barahuriye ntabwo ubuhazi. Niba umugore n'umugabo bashwanye muri karitsiye apana kujya kwivanga. Ku kibazo cyabo baragikemurira mu ishuka. Ku musego. So turabiyamye abantu bivanga mu by'umugore n'umugabo niba bashwanye muri karitsiye runaka ukajya kwitambika. Ureba umugore wawe apana kurebuzwa iby'umugore w'abandi. Tubaye tubayeho ningi ejo hatazagira ugwa mu ruza rwita ikiziba. Ahubwo hatazagira ababona dutongana nk'uko baze biruka. Uzi ko ushobora kujya gukiza umugore n'umugabo bakaguteranira bakaguhondagura kandi wagiye kubakiza. Dore bya bindi nanga ntabwo ushaka no kunyumva. Ndi kukumva. Ubu si byo nange kukubwira urabizi. Ndabyibagiwe nyine. Hari gikumbura ngo ikibe. Ngiye kukubwira ko ngukunda. Ndagukunda. I love you.
Uri mu biki? Erema ndi muri interview kandi nakuvugisha mu kanya. Sawa. Ni sendwara umutwe. Ngo sawa sheri. Ko rumaze kuyamindaya ibyo byo ni biki? Sheri nta bintu birenze simuntu kuba. Nuwe hehe? Ni rihema sinagumwa. Nawe nzi. Rihema dukorana ibiganiro. Nawe nzi yabwo ransobanurira. Rega nawe uteza amatwi umva ibyo akubwira nta nisono ufite. Ongera ubiyame. Bondabiyamye mwabantu ejo. Rehema kutamwiyamaza. Rehema ugiye kunsenye. Ushaka kunsenye niba dukundana ko kuwamba bari. Aha. Ndako bizashobora ko utajya mu wandi bakobwa. Zabaho bishobora. Oya muhuza aramagije. Eba ni kibona afite kiramagije. Navuze ko gikomeye. Aho kakantu washizemo naga ari sawa. Tantukiyemo nyine. Ko gikomeye. Oya ibyo byo naje na. Akavuga niba ari n'ukuri gikomeye. Oya nabirenze mbanze mbisobanure n'abanyarwanda hari abako ngiye ngundo umukobwa ufite kibuno giteye neza rwose. Ariko hari umukobwa ufite kibuno giteye neza ariko gikomeye. Ni uwo muhoza. Yema nca ku mukobwa ufite ibuno. Ariko reka mumbwire, ariko mumbwire. Uyo hari ukuntu agakariso wambara agakariso gafunze hano imbere gafite n'akagozi kanyuze hagati y'ikibuno uko agafunjana. Ariko reka mubwire umunyamakuru gacamuhagati umparate yamabunabiri nanjye ariko ndakwemera nanjye nkunda umuhungu uri kuri size nk'iyi ako nawe najya haguruka banamureba rewe na size nkunda ibi nikira uku ubona meze ntabyibushye ni muremure gasore pacifique umugabo wanje muramubona munyihanganire aka kaguru barakarashe ubundi nukundeshe gina ariko yituna babyinira ko havuye hagacu gina ubundi nukagakoreye murabona ko ndi bogare kandi babona ko tera karatari koko nta muntu wawe nta muntu wawe nawe mwabonye umusheri wanje mwambonye ku ngumi yaza nundebe ngo nuko ndi gato gato buramuza burana guseseye mwaya matayi fambeze nagutengeneza hacyamu nagutunganya n'Imana ikavivura uzareba ubugabo si ubutumbi ubugabo si ubunini ubake ariko muhora utuntu yaravuze ariko nanjye ikintu mukundira utuntu tumeze neza ngo nabwo imyenda y'imbere ikindi muhoza ubwo ni ubizi ubundi imbere njya abakobwa bacyambara utuntu uko muhoza iby'amakariso twabivuyemo kunaga umukobwa rwose wambaye agakariso k'umweru ubundi ikariso y'umukara ikariso y'umutuku niy'abakobwa b'abanyamwanda ubundi umukobwa mu kwambara agakariso k'umweru kakawayita kera de apana zangu akariso y'ingwe rwo narabiyamye baranazi n'abari bazifite mu maduka rwose barahombye uva cya gihe ukamubwira umunyamakuru yakayigeze kunsesa nigeze kujya kubasura cyagiye kwa siyo mbona yazanye ikariso y'ingwe arimo arambwira ati ubu ngubu buri wese ufite ikariso y'ingwe ndi kugenda nyitora ajya gutwika ira kariso ni umukobwa wayisize iwanjye sekeje mbona zayifashe ni umukobwa wayibagiriwe kuri geto bashyaho ngaho yarantorotse kandi wari uri kuvuga ngo uri guca amakariso y'ingwe ibi nikira ni umukobwa nyine wari wayisize iwanjye niyo mpamvu wayihasanze cyagiye uza kuyibungana mu kabari aho twari twicaye nayo yayo wa mugore wawe hari abagore n'abagore kariso byarabanani uzi ko iyo kariso neza yiremera umuntu nayiremeye umumama nyine duturanye muri kariso yari yambaye abonera mukwiye yambaye ndi kureba mbona arayibitse ndavuga yijyane rwose uramuremure n'agakariso k'igihumbi marye zigura icyatanu zirakariso zimwe siriya waciye se igura bibiri urambara izangahe sikwambara ibihumbi bibiri nyuma y'ikibuno uko na mitsingi ziri hano ukajya kugurika ariko hari n'amakariso agura 15, 13 ariko wowe ngo ntabwo akiyambara ntabwo nyiyambara umwe bazamura ngo ikagera hano ibaze ugafata ikariso y'ibihumbi 12 na kawungirimo ukajya kwambara ibihumbi 12 nyuma y'ikibuno waba uraye ahubwo harimo n'abandi baba uraye ese mubona iyo mpamvu watumye kizambara impamvu nakizambara se yabasobanuriye yababwiye yuko ntazongera kujya nambara ikariso ngomba kujya nambara ipantaro yonyine ngomba kubahiriza itegeko ry'umugabo wanjye ndamukunda ubwo nta mwenda w'imbere urimo reka sheri nanjye ndagukunda
Oya ntagaru gutumuca. Yagomba kubariza inshingano z'umugabo wanje. Kuko nta wundi muntu wemereye kundeba. Naba nambaye ubusa, naba ntabwambaye. Nta ni wububona nta wundi muntu. Ikindi nabwira. Uyu. Warenda ko ububona. Ikindi nabwira abakobwa. By'umwihari kwa bacuruza umubiri. Curuza umubiri wawe hakiri kare ubyaza amafaranga. Nyumvira ko nari kuko ejo numara gucupira nta uzaba kiguha ni. Muri make muhoza nacuruza. Kare curuze cyikikaye. Ubwo wowe. Ikubwira abasanzwe bacuruza n'uko baracuruza. Abacuruza umubiri rwose umubiri wanyu mu byaza umusaruro mutaracupira. Ejo nuva mwiryinyo nabwo ukameneka ijisho nta uzaba kigutereta. Bivuze ngo niyo namuri kubagira. Niyo nama mbagiye muhoza we ni mure mu gihe ugifite agataye keza ugifite ibuno yiri rya muze kumva curuze ni vera sto baba we ikibazo se ucuruje ukangurira byinshi ko tutarabana se ucuruje ukatuga tukarya neza hari ikibazo se kuba batari bukimure ubwo ari mu kahere tuva mu kiganiro ndahita ngenda nasuguye akaro mushyikira agiye gucuruza se twa twabana nese namuriraho da nsaba n'ikigabo cy'iki diaspora kikamukubita amafaranga akamuha ari ikibazo se kwaba atari bukimare kazira amafaranga tukamwa ariko tuzabana ntabwo nzabikora ntabwo nagushije oya njewe nubwo tutaraba nubwo twaba tubana tubana rwose ukabona umuntu ugiye kuduha amafaranga mu ituru isasamure amafaranga uyazane mu rugo wayanigiraho wayanigiraho nze kuba uri bukigarure hari ikibazo kiri kutubyarira umusaruro tukakibyaza umusaruro tukarya neza ukuntu ndi kumva ibyo bintu uri kuvuga hari umuntu wagucurujeho umubiri we navuga ati runaka yacuruje umubiri nkaba ndi gushishikariza n'abandi kuwucuruza abagore ubu sinama ari gutanga ni iyihe koko ariko njyewe buriya hari ikintu cyanyobeye mu muryango nyarwanda kuki abantu bafite abagore beza aribo babacinye kuki aribo babindaye biterwa n'iki gusa ngo umuntu n'umugabo afite umugore mwiza rwose ukoze wo mu rugo ugasagiye ku mukozi wo mu rugo kari imagi nabonye akenshi ariko biterwa n'abagore umugore wese mwiza yatuma umugabo amuca inyuma kuko bavuga ati ndi mwiza niyo namukoroga ni nk'umunsi tuzabana nzagukoroga wumirwe mwabagore uri kumva urumva maze nkubwire ni nk'umunsi twabanye uzaba ufite akaga uzajya umbona rimwe na rimwe icyo nashaka ngiye kubwira abagore nabyumvise shi icyo nashaka kubwira abagore wowe niba uri umugore ukaba uri umugore ufite umugabo ugashaka umukozi w'umukobwa mwiza ufite ibuno ukurusha ubwiza umugabo wawe uzaba umutanze uzajya ujya ku kazi umukozi niba afite ibuno ryiza ari mwiza ari icyuki bose asamura umwana rwose niwe uba wizize si uriya muhoza nk'uko turamuka tubanye ugashaka umukobwa mwiza ngo ni umukozi wawe wenda tuvuge uri umwarimu kazi ukajya ku kazi umukozi ndamusigaranye nitwaye akamuhana uramusahuye ndabuze ko numva ngiye kurwara umutwe abagore rero mushaka noneho nanjye rero mushaka abakozi b'ibyuma reka maze gusobanurire ni nk'uko nanjye uzanye umukozi w'umuhungu hasi wavuga ingumi zigasa ingumi ku ngumi ariko si mwa wasi nawe aravuze ngo azajya njya mu bakozi nanjye kugira ngo azajya ndakara nzajya mbikora ubwo nawe azashaka umukozi w'umusore ni akazi ke mva azashaka umukobwa w'umusore ariko nsigaye mbona kuri iyi si nta soni ni bande bazajya mu ijuru ko ni njyewe ku busambanyi bweze kuri iyi si ku buraya bukabije kuri iyi si ni bande bazajya mu ijuru ni njyewe njye nsigaye mbona ijuru nta n'umuntu uzari kandagira ko abapadiri basigaye batera amata abapasiteri basigaye basamba ba masire bigize indaya mbese ubu koko ijuru ni bande bazajya ni njyewe ntabwo uri kubyumva se ni njye namuzi ni njye njyenyine tuvuge yuko utarasambana na rimwe ndi isugi babarira ntutsebye uri isugi ndi isugi nyine sugita cyambura kenda kanze nituvane imbere ya kamera za yawe turajya hariya ndebe njye impamvu ntakikambara uri isugi orojinali uri masere se uri nyina wa yezu ngiye kugereranya ibyo na nyina wa yezu ntabwo ari isugi yabyaye ariko ndi isugi ku giti cyanjye urumva sinajya kwigereranya n'undi muntu oya nabikira mariya ntabwo ari isugi yabyaye jizasi
Ubuse kariko twakanze kubivuga cyaje nti wagiye kugira bikanga. Izira. Ndakubeshera? Gwera ku myaka. Oya banze bisobanura. Muri iki gihe gwera ku myaka. Sobanura ibyo ngo bashishye. Aba gwera ku myaka 11. Abo wasanga ari amasugi ni bake. Ninke. Ni umwe ku ijana. Ntabwo ariko. Gwera ku myaka 11. Abo wasanga ari amasugi ni bake. 11? None muza afite ingahe? 14. Abana bafite imyaka 14 iki gihe. Barabya. Kusuzusanga umwana rwose. Ubwo bivuze ko muza tubeshye. Aya. Nambeshyere. Nari nenze no kubibabwira. Uretse. Umwana w'imyaka. Ntabwo ari gushaka kumvuga. Ya kigenge. Nabonye. Ntabwo ari gushaka kumvuga ukuri. Urumva ra. Ndajya kuvuga ukuntu wankubaganyije. Kwari ugiye kunukasa. Naragukubaganyije. Ngaho bibwira abanyarwanda. Kwari ugiye kunuka. Oya ntabwo nagutuka. Ako ubona aho bitukanshobora wowe. Oya. Ubyo nkanga gutya. Urumva ratara munyamakuru we. Nari nanze kubivuga. Impamvu navuze ko ndi isugi. Nawe nabivuge. Ubusa ngo bari kuguhamagara. Ngo mbitabe numve. Vuga sheri vuga bibwira uburyo bwa. Cyagi he. Nago siko naguhaye ugasanga ndi yo ugahita ubireka. Nago ukibuka. Ese urare agiye kubibeshya ubihakane sinabikubwiye. Nabeshaga. Nagira ngo ntamusebe. Uyu yaramaye nta nubwo ari bwo bwa mbere ahoramo. Yebo bowe. Nese wasanze ntari isugi. Ngaho beshyera. Sindi yo. Iwanga ndakuniga. Ndashimira Munyanziza. Wagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ninjoro. Yo yagiye. Yagiye wa mutipe waduhaye igitandasha. Aba kira gitoki yasize nicyo cyambe maje n'ubunyo. Cya gitoki sha. Kayisigiye wa mukozi. Yabisigiye umukozi. Ko nakubwiye ngo ubizane. Agatoki gahiye se. Ariko cyamuze. Ndashimira Munyanziza. Twapfuye yakatwapfuye ibintu by'abandi. Uramu diaspora. Sha. Ibana yamaye igitanda kinini urumva. Muza nahise muhamagara arahansanga. Turarara. Ariko nakubwiye ngo muza hariya nibwo wampaye igitsina neza kabisa mu Rwanda. Mana yange se ubwo igihumure. Ingwe hasi. Ubwo nuri kusebya. Naguhaye uburimwe. Munyanziza coup de chapeau. Kirere ari kumbeshera, ari kumbeshera. Ayi marambeshera. Tayi toki wanze kuzizana. Akoze kuri umwana ni tara riri kwaka muri kurebana. Apa we. Ibu nuri fite neza. Umuntu ni bwoko ki we? Ariko nago ngo ujye kuramo imyenda. Eh? Ntabwo ngo ujye kuramo. Mubaze. Cyakoze. Uvuze byuzi wagira ngo yagiye muri ipantaro nyigeza. Aha. Arayimanura akayigeza hagusi. Nese aha. None utwereka wigeza. Ipantaro ngo yigeza. Nese bakwirukanga. None utwereka ni yigeza. Aha hano mu mafi. Najyaga bivuza bizi. Ese urimo kwiba mwana? Ujya ngo urimo kwita mu gisambo. Ntabwo nayikunze. Bagubukanye. Bra iri ngomba kugira uri stand. Ngomba kugira uri stand by. Nawe menye aho umwanza turutse. Ese muho. Cyane cyane byo byagutunze kumuntu ipano nayo. Kajya warubiza wuko. Nkatwe urabona nkanjye mbere najyaga mu ndaya nkagura. Ushobora kujya mu ndaya wakure mu ipano. Waba udafite yo kumwishyura. Ipano akayikubita mu maso ugahera mu. Wavuze ko byakubayeho cya gihe igihe naza kureba kwa Asia. Ukavuga ngo wabyuse ngo usanga wambaye ubusa. Ya karisa ubwo nubwo wabeshyaga niyo waje wambaye. Ndanabyibutse. Njye naje nambaye karisa. Niko nyine. Umva twabaza na kiroso. Njye nambaye karisa. Oya igo yagiye mu ndaya bamukuramo. Wibuka ko wanabimbwe cya gihe turi kumwe bana banyiri hene. Yatashye na myenda fita ataha ni karisa yingwe. Ahubwo rero ndanabyibagiwe. Cyagirimani cyambayeho ni birebire mu ntureka kuneza ni wowe haruvuze ngo ipantaro barayindika n'uvuge ntunize sawa rero ndaje ndabite sinarasinze ni yamahantu nicuye nka saa 9 z'ijoro nsanga nambaye ubusa inkweto ipantaro tukura baramba bare bansigira agapira ku ijo ndashimira n'umuvandimwe wapfushije ahita mu ipantaro natashye kwa mabuja nambaye ibirenge iyo ngwe warayambaye se oya nayo Nago mubeshyera ariko. Ariko siko niyo mpamvu yize ubwenge bwo kujya yimanura akayigarukiriza aha ngaha. N'umupira ukuramo akawushyirira hano mu ijosi. Ntabwo icyo nashaka kumenyesha inshuti zanjye n'abavandimwe banjye ngo uri umuhuza wanjye. Uyu nguyu rwose niwe turi mu rukundo, niwe turi muri fiancée. Ejo cyangwa ejo bundi rwose. Umuhuza wanjye nshobora kumukubita mu rugo. Ya. Turimo tugana no kumusoza ariko se mu Uyu nta wundi. Gahunda yo kubana irahari mujya mubiganiraho. Eh irahari n'ejo twa turi kwiganiraho. Turi kubipanga. Tuzabatumira turi kubipanga mu kwa gatandatu. Eh. Ni nko ku itariki ebyiri. Aya matunda rero nayanjye. Si uburezi.
Mureke mbabyinire aya matunda yaranyoheye. Amatunda yaranyoheye. Kureba si kibi biryo ko ari byanjye kureba ibiryo utari buryo sane medire. This is my ration ration ngai. This is my ration, my food. And you're saying, this was a Jim Tom Quitter, Kamizako. Now I told you this. Naguru can be moved, get a name of Gert Pichai. Naguruka. Niwe musore mwiza kurusha abandi, niwe musore wahogoje muhoza gukunda. Kuko se mbese uri byose kuri njyewe. Ndi byose kuri we. Nanjye ndagukunda kurusha uko Imana ikunda abakristo. Tuzapfa ninapfa nidupfa bazambabarire badushyingure mu nzi n'ishusho. Oya, ibikundanye birajyana. Nta mpamvu yo kugira ngo uzansige kuri iyi simba. Kabizu. Thank you very much. So murakoze cyane umugore wanjye nguyu rwose yazagira yongera kuza. Gase ako mutorokana tuvuge nka save the date ukuntu. Turi kunoza bimeze. Nka save the date ukuntu kuzaba kameze. Save the date ameze. Oya, tuzabikora uwo munsi. Muteramatsika abantu tu n'ubundi ntagaro kuzaba bimeze ariko niba muzamuha. Eh bana, iki kiryo ni cyanjye rwose. Ariko muhoza hari ukuntu tuba turi mu buriri, niba turi mu buriri turi gukora ibintu njye nawe, ntabwo turi abana, ugomba kujya ushyiramo faze nawe byo kuvuga ngo ukaryama gusa ugakora ibintu nawe nkaho nawe gushyiramo ka emosiyo kumbabaza ibintu nk'ibyo. Ibyo ni byo navuga. Abakunzi bacu badukurikiranye bajye bakora subscribe, batere comment, turabakunda. Okay.